Kandi ibintu bikagenda neza cyane. Oya, ikipe ya Rayon Sport igice cya mbere yakinnye kuri match ya Al Merrikh, n'ubushake batangiranye umukino n'uburyo bagiye batsinda ibitego byabo mu buryo wavuga ko buteguye. Urebye igitego cyagizwemo uruhare na Ben Aziz Dao, nawe yatweretse yuko hari touche afite. Igisigaye ni ukumushyira ku murongo, ni condition physique. Serge Mwambara afite akazi, ariko touche ye, cross ze, ubona hari uburyo ziri précis kandi ashobora kuzatanga umusaruro. Wareba n'igitego cya kabiri, uyu musore Tambwe Ngongo Gloire yagizemo uruhare, agatanga passe assist kuri mwene data Rikawa, agatsinda igitego. Iyo urebye appel de balle ya Rikawu na contrôle yakoze n'uburyo yakoze finishing ye, ubona ko ari abakinnyi batweretse ko hari icyo bafite. Hari impamvu umufana wa Rayon Sport akwiriye kuba ari mu modoka ajya i Muhanga. Hari impamvu umufana wa Rayon Sport yakumva icyizere gihari, kuko uyu munsi ejo bitakunze ariko uyu munsi byakunda, kuko ari ikintu ugarutseho gikomeye cyane, Kwizigira. Iyo tuvuga ngo Bruno Ferry, wikwitsindagira ku bakinnyi waguze gusa. Uyu munsi Rayon Sport ntiyagize igihe cyo kugira ngo abo bakinnyi bashya bakore imyitozo y'igihe kinini, bamwe bamaze igihe badakina bajye ku murongo. Icyo gihe ukuntu bikora, iyo urimo wintroduza abakinnyi bashya, ni gake gake. Buriya iyo umushyiramo, umushyira ku gitutu nk'iki, rimwe na rimwe nta myitozo afite, araguduka muri cya gihugu yakabaye yatangiye kugira ute? Gutanga umusaruro. Gutanga umusaruro. Iyo agudutse, wa mukinnyi wasanze waramweretse ko atari umukinnyi wizeye, nawe mu mutwe yaje bigusaba izindi match nk'eshatu kugira ngo umutegure. Izo résultats ziba ziri kuba mbi, amanota agenda. Umutoza ajya abyumva, ni ibintu biba bifatika cyane. Rero ku ikipe ya Rayon Sport, kugaruka kwa Fall Ngagne, yaraje atwereka yuko aracyari wa mukinnyi mwiza. Ikimugora, urumva hari endurance atarageraho par rapport y'igihe amaze mu mvune, ariko guhuza kwe na bagenzi be. Hari n'ikindi kintu nabonye nakunze, numva negereye nka Sumani na Batambwe nabibabwira. Bari kumwe nawe mu mikinire, mwabonaga ko bashaka kumukorera igitego, mwabonaga ko bashaka kumuremamo icyizere, kumuboostinga. Hari ahantu na Sumani yabaye nk'usimbuka umupira ashaka kukinwa na Fall Ngagne, umudefanseri Al Merrikh akoresha ubwenge, aba yabibonye. Uriya mudefanseri yitwa Mbemba wambara 5, ahita akupa trajectoire, umupira awukuraho. Vuga ngo barashaka kubaka ubufatanye hagati ya Sumani, Fall Ngagne na Tambwe Gloire. We wimbwira ibya Vinyino ku mugani wa Tistage, mbabarira, twarabigarutse ahangaha tugaruka kuri match ya Rayon Sport na Al Merrikh. Umutoza tubabarira, ntabwo ari ikibazo kuba ataraza muri forme, birashoboka ko bizakunda, ariko wimutsindagira mu kibuga. Iminota 75 yakinnye Vinyino, niko yitwarya? Vinyino Joachim. Iyo uyihereza uyu mwana mwene data Jesus Cindy Paul, Cindy Paul, umwana wa cyangwa Kware. se dore igishoboka gikomeye cyane, wasubije Tambwe ku mwanya we, kinisha uruhande rumwe Fall Ngagne, urundi urebe Tambwe Gloire uri kubassistinga, unatsinda. Wabibonye, yabikweretse icyo utamwizeyeho kuri derby, ahise akikwereka n'ibisabye match nyinshi, igitego na assist imbere ya Al Merrikh. Ubundi Fall Ngagne yataka Asumani, Fall Ngagne na Tambwe Gloire. Njye niko ndi kubona ubutatu butagatifu busatira kuri Rayon Sport, njye mbwifuza. Umwana ngo mu izamu abanze no Kwizera Olivier, Olivier. Umutima wa defense ubemo Chimanga. Na Chimanga. Zuberi na Kosori, uyu wavuye muri Mukura. Rushema Chris. Rushema Chris. Chimanga na Chris muri mutima wa defense. Gatatu Ben Down. Amuzane. Kabiri Kabange. Kabiri Kabange. Emmanuel Nshimiyimana nawe, Nshimiyimana nawe. 6 babonye Rikawa atari mwiza, akina 8, niwo mwiza. Rikawa ni 8. Ni N'umutoza. 8. Icyo cyo ndacyemera rwose kuri amahitamo y'8 kuri Rikawa. Richard arahari? Reka tumuhe indabo ze. Richard ntabwo araza. Richard yagiye araza. Yagiye muri gukora test. test muri Uzbekistan. Ubwo batatu bo hagati. Reka mubwire, ntacyo nagaruye muzehe. Ye naterekamo umwana bita Ntagorama Aimable. Aimable, ukavuga ati Na hari cyane. impamvu Wakiniye na y'uruganza. Mukura. Hari impamvu y'urubanza. Akiriye muri Mukura, urimo urabyumva? 7 Aimable. Igihe Romami yafataga ekipe ya Rayon Sport, yamuhaye match Match nziza. Yamuhaye match ebyiri nziza nziza cyane. Reka niba abafana bahera bahamagara Rumami match irangiye, bakavuga ati Ngo wakongeye ugati wakwitoreza ikipe. Baguhaye amahirwe ikipe. nawe ukayicambuwamo rimwe, Uteretsemo umwana umutoza yicaye akabireba. Uteretse umwana bita Ntagorama Aimable, Ntarindwa Ntagorama Aimable niko yitwa amazina yose, ugashyiraho Rikawu Abedi, niba ameze neza ukaba ari imbere ye. Cyiza. Cyane. Cyane. Reka Abedi nawe agomba kumenya Ni ko hari grand icyo joueur. ataraha bareyo. Ni grand joueur. Hari icyo ataraha bareyo. Ni umuseniya, Abedi ni hari icyo umuseniya. ugomba bareyo. Ni grand joueur. Nawe niba atambwe, kugira ngo unabyumve, niba atambwaza Yakwiyangaje. Mukiva muri situation imwe ko mutakinnye derby, akahita yemeza umutoza, nawe nicyo ukeneye. Uwo bita Yannick Bangara, mbabarira. Oya, mbabarira. Bangara muri, oya, muri Kuri iyi médiane ya Mukura n'izi mbaraga na bene data. Vanamo. Oya, zana Aimable atize umuri imbaraga ze, aracyari muto. Hari ubundi ni Burayi bibaho. Umva. Napanze Mukura Christian, ndamwibagirwa Christian. Christian Mediateur. Mediateur ari sisi ya ukuntu match. Ana, kuri randeshyo ye n'imbaraga z'umubiri. Ah, byihorere, twikomereze. Twikomereze. Reka Urumva? twigumize uko Njyewe Aimable umushyira mu kibuga, ukamubwira ati: "Iyi ni match ikureba cyane." Nibura bibaho ukajya kubona ukabona umutoza yicaje nk'umukinnyi bagiye guhura na ekipi yavuyemo, akamubwira ati: "Ni wowe noneho uri butuyoborere urugamba. Aimable, duterere match, iyi ni match yawe." Imbere Rikawu araza kugufasha muri récupération, ariko umupira witwarira imbere yawe ufite ababora. Hari ikintu kimwe buriya Rayon Sport igomba no kwitondaho. Nabonye kuri uyu musaza Ritombo Yannick Bangara. Bangara yibeshya ko uko yari ari kera ariko n'ubu ari. Buriya imwe muri qualité zamugize mwiza akiri no muri za Yanga ni uko burya yari azi gusohora ballon, akina muri axe cyangwa akina gatandatu, azi gusohora ballon, azi gutwara ballon. Buriya no muri CAN, abantu babyibuke, kenshi ama assist yari yayatangaga. Uzi ko yajyaga anyuzamo akava no kuri gatandatu akajya gutangira umupira iburyo. Ariko aragerageza kubikora ubu, yibuke yuko nibakwaka umupira nta mbaraga ufite zo guhita ugaruka kuri uwo mwanya wawe kuri nimero 6. Kandi ubwo uko wazamukanye umupira uri nimero 6, wazamuye ekipe. Wumvise ikintu ukoze? Uzamuye ekipe. Usize Wa ngo space inyuma hagati yanyu n'abadefanse n'umugaridi. Yewe, hari igihe n'abadefanse bo bategereza. Kandi Cimanga ukuntu twamubonye, nawe ashaka gusa nk'aba mwiza mu gihe mufite ballon, muri cya gihe mugiye mu ma engagement. Ni nacyo kintu twagarutseho Cimanga agomba guhindura mu gihe Youssou Diagne ataragaruka. Niwe muyobozi wa défense, umutoza ashaka kukubakiraho. Wihagarara na Rushema muringaniye, kuko umupira iyo usohotse uje muri défense ya Rayon Sport, mwabonye ko byanabaye kuri Bangura. Bangura yabatakanye umupira bahagararanye, uvuga ngo ntabwo yigeze asohoka ngo ajye kumwataka nk'umusitoperi, hasigare umuribero uze gukina ballon wenda yananiye mugenzi wawe. Icyo kintu rero, ufite abadefanseri bagihagaze gutyo mambata, ukagira na nimero 6 ushaka kwiryohereza umupira ngo asohoke, Waryohewe na udafite ballon. umuntu, udafite Aimable hariya wahahagarara. Aimable. Biragorana. Ni Ubwo abasore ni ibyo bakinanye, rero. arabazi muri Mukura. Arabazi. Umuhuza nabo rero. Namuhazana. Ubundi ubwo niyo médiane na batatu bataka. Na batatu bataka. Batatu nta kibazo. Nta Tambwe, kibazo. Gruware Ngonga agafata uruhande rumwe, Asumani urundi, Foro umwanya akataka. Akata. Baba Iyo we. kipe Iyo Rayon match Sport rwose, mw'abantu. Rayon Sport imeze gutya. Ntekereza ko umufana ashobora gutaha ari no mu Umufana byishimo. yataha yishimye. Fori ntibongeye kumuha iminota mike, bakamukubita wenda nka mirongo 70, gutyo. bakayigeza Kuko ni umuntu 70. ukiva mu mvune. Agenda amusunika Kugira ngo kabisa. n'abatoni Kitoga baze kubonamo umwanya gutyo, yareba uko. Ibaze ubwo turi kuvuga Oya, ibyo. nawe yabigenza. Nk'ubu niba atizeye na Abedi, reka nashaka atereke Yabanza Kitoga ku Tony Kitoga ku 10. 10. Ubundi se ku mugani, Kitoga imbere ya Rikawe, mu mugongo Uruhande hari rumwe Aimable. Tambwe Gruware, urundi Asumani, urundi Urumva Foro. ibisubizo bidahari. Ibisubizo birahari Ivanga muri ibintu Rayon. nanyize ba Vinyino. Abedi Mbabarira. yasimbura. Uwo bita Bruno Vinyino, Ferry. umuntu bita Vinyino Mbabarira na ndagusa. Yannick Bangara, Mbabarira. bitewe n'ibyo batweretse, nta nubwo bajya kuri Uretse Na uretse Abedi rwose. mumushyire kuri bench. Ariko ngewe mprefera Abedi yajya kuri bench, Igihe se yari muzima byo ariko yakoze. Bangara Njyewe na Vinyino ntibajye muri liste. Abedi muracyamufata umu senior player man, twamenye muri Kiyovu no muri Polisi byari byaranze. Abedi uyu munsi wa none Nepo. ni izina, ariko wamushyira kuri bench, Njye ntabwo wamubanza. mprefera niba bashaka kugerageza duo ya Foringanye na Asumani. Ntabwo nakunze performance za Asumani ku ruhande nk'umuwinga. Njye ndumva umutoza ahubwo yashaka formation y'uburyo bataka ari babiri, ko gushyira umwe ku ruhande. Yaba Ikina bane bane babiri. Foringanye, nkurikije uko nawe namubonye ku gihagararo na technique afite, ni umwataka kuri verticale, donc umwataka uza urebana n'abadefanse, apana kuvuga ngo avuye mu mpande. Ko ari ibyo Biranyuranye. akunda, ko ngo ari ibyo akunda. Nepo, biranyuranye. Uribuka? Umuwinga Reka usabiye ballon nkwibutse. ku ruhande uri bwerimine ukora cutting, binyuranye n'umwataka ufashe ballon ari hafi na box, surface. yeah. Hari ahantu biranyuranye, hari hafi na surface aho werimine umwe babiri uhita ureba deuxième poteau, binyuranye no kuba ufatiye umupira ku murongo uri buce ku mudefanseri w'umuwinga, w'umu fullback, Fullback. n'umumediateri waje kumwegera n'umu central defense waje gukuvura aho hantu. Iyo travail iranyuranye. Umwataka wakirira ballon hafi na surface, ahanagura babiri areba deuxième poteau, binyuranye no kuva ku ruhande. Kandi bombi, Nganye na Asmani, nabonye bombi bari verticale, ni abantu nyine bashobora kwakira ballon mu mpande, ariko bitabasaba gukora travail nini n'urugendo rurerure bava ku ruhande birukanka cyane. Sasa njye mbona mu buryo bwo kugira ngo bombi. Ari forme za Fall Ngagne bakeneye kuzigarura, ari Asumani amaze igihe abatsindira ibitego, nawe bakeneye kumubona ari ku rwego rwiza. Njye mprefera ko bano basore bombi yabatakisha ari babiri, kandi birashoboka. Icyo nticyaba ikibazo. Kandi birashoboka ko ikintu ku gihagararo ni bazima, technique ni bazima, defense yaba handling ari babiri kugira ngo nizingaye muri ikintu shampiyona. cyahita kimugora kuri aka kantu wari uvuze, wenda igitekerezo nagitangaho ni ukubura abawinger buri uyu munsi afite Nese ubundi hari nka umuwinger mwiza afite Ah, nyine wavuga nyine wamaze Urumva- Okay, turavuga abasore bandi mwagarutseho, ariko uwamaze Well, kwemeza nta abantu winger typique ko Uwamaze kwemeza ubundi abantu ni inde? umuwinger wari uhari ni Aziz Basane. Basane nawe ahari. Se wamurekuye se? Yego, we arahari, ni uko I mean, uwo barekuye ni Bagayogo. Ni Bagayogo. Urumva niba Aziz Basane ari we wakweretse ko yaguha izo serivisi z'umuwinger mu buryo bwuzuye, akaba adahari, niyo mpamvu umutoza wa Rayon Sport nawe ubwinshi bw'abasatira abushakira mu bitwa ko ari abataka, ahubwo bamwe akareba uburyo agenda abashyira mu mpande bakagenda baperimeta, nicyo we aprefera. Kuri uyu munsi iyo ukinnye système ya 4-4-2, nabyo ntibyaba bibi. Uzi ufite nka Aziz Basane, ukagira nk'amahirwe ku rundi ruhande nka Jesus Cindy Paul akaba aguha izo serivisi ye na Fall Ngagne na Tambwe Gloire, wabikora. Ariko uzi ko ushobora gukoresha abamediateri batatu basanzwe bari typique abamediateri, akaba uwa kane, abataka bakaba babiri. Agakina système ya 4-3-1-2. Cyane. Urabona, reka nguhe nk'urugero. Iyo nayo irashoboka. Tekereza kino bagasa kintu. nk'abakina ari abataka. Hari Koke Gabi, Saul Niguez na Na Rodrigo de Paul. na Thomas Partey. Urumva iyo formation? Ubwo nshatse kuguha igitekerezo cy'abamediateri bane, abataka babiri bataka, ariko umumediateri umwe usa nk'uhengamiye ibumoso gato, kuri imbere gato, akaba ari Basane ahengamiye ariko ibumoso. Sinzi niba uri kumva icyo Basane kintu. yaravunitse. Yaravunitse. I mean, uyu muwinger wundi Tambwe. wagarukaga Utambwe. Uri kumva icyo kintu? Ntago avuye mu kibuga, nta nubwo umwimye donc gufata ama espace y'ibumoso hari ahantu ngo ahakinire, ariko abandi bamuherekeje bakaba abamediateri. Oya, icyo ndacyumva. Noneho we Iyi akiyongera système agasa nk'uri gukina ku ruhande, ariko ari abataka babiri iyi système ya Real ikunda gukora. Apana umwe wahejeje. Ukavuga ngo ni icyo ni uko yemeza.